tubahaye ikaze mwese abakurikira radio ya Ruda tubashimira ubwitange tubashimira uburyo mukomeje kugenda mudukurikiraho muri hose turabashuhuje tubabwira ngo Imana ikubiye mu ijuru ikomeze iba komereze mu mbaraga zayo turagarutse rero kugira ngo tuganire byinshi bitandukanye nk'umunyamakuru wanyu nk'umunyamakuru wa bitojwe kandi akabyigishwa kugira ngo twongere tuganira n'umunyapolitike wacu kandi umuyobozi wa Ruda ku isi no mu Rwanda hari bibazo bitandukanye aho maze iminsi nzenguruka nagiye mbazwa n'abantu batandukanye akaba agiye kugenda abisubiza mu gihe rero kumwe yumvira ariko mbere yuko abaganira byinshi reka abanze abasuhuze muraho neza nje umusaza w'ukuri umunyapolitike mwiza umunyapolitike w'akataraboneka ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda 2000 kuri Afrika 2020 ku rwego rw'isi umunyapolitike koko w'igifute w'akataraboneka umunyapolitike wa mbere akanikurikira ku rwego rw'isi perezida nyaperezida barafinda Sekikubo Fred ndahasesekaye ahubwo se koko butse iyo kure hose mu Bufaransa wagezeyo nageze mu bihugu bitandukanye hari mu Bufaransa mu mijyi itandukanye myinshi itandukanye nashoboye kubonana n'abayobozi batandukanye baho ndetse mbonana n'abaturage batuye muri icyo gihugu cy'u Bufaransa ndetse no mu mijyi itandukanye ndetse nashoboye kugenda ndeba iterambere rikataje cyane bafite imihanda y'akataraboneka ama stade yubatse neza aho bakorera imyidagaduro n'imikino itandukanye nabonye byinshi cyane mbona ko ahari bimwe dushobora kuzagenda nda tubirebero cyangwa se tuzakora n'ibirenze ku byabo mu gihe tuzaba turiho tudukora u Rwanda rubereye Afrika muyobozi rero nagiye mbona ibibazo byinshi bitandukanye nk'uko tugiye kugenda tubibasomera tubabwira n'abagiye babyandika aho bagiye baturuka bamwe nabo mu Rwanda abari nabo mu bindi bihugu bigiye bitandukanye bagiye babibaza bakoresheje za mbuga za twagiye tubabwira barabyohereje nk'uko twabibasabye mukomeze kandi mubishyireho aho twabibutsa ku rubuga rwacu ari www.ruda.tk naba mpamagara amasaha 28 iminsi 7 ntitwakwisangize iki kiganiro muhamagare ku nomero ngendanwa agasaraba 257 8 4 6 2 8 6 2 2 mwivuganire na perezida nyaperezida naba bahanga baba nyamakuru bakataraboneka ku rwego mpuzamahanga babaruda n'abanyapolitike batigeze babaho ku isi ya rurema ari ubwa mbere bavutse kandi umuntu aravuka akivukira akaba afite umuco ndangabantu noneho ataragiye yandura imico hirya no hino ishobora no kuba yuzuye imico ahubwo afite umuco w'umwimerere gakondo Imana yamwiremeyemo reka tudatinze rero tugende tubasomera bimwe mu bibazo byagiye byandikwa n'abakunzi bacu banyuze kuri za mbuga twagiye tubatangariza bamwe bagiye banahamagara kuri ya nimero hanyuma tugenda tubyandika uyu yitwa Matthias yaranditse agira ati mbanje kubasuhuza abayobozi ba Ruda Imana ikomeze kubagwiriza ubwenge ngo ikibazo mfite kirabaza ikibazo mfite ngo nkwibariza perezida wa Ruda ngo Ruda ni iki akaba ari ingoma niho umukunzi wacu ari niwe ubaza ngo ikibazo abaza cya mbere Ruda ni iki abaza ikibazo cyiza cyane ngoma ni yaha mu Rwanda cyangwa ngoma ya yindi iba
za Kenya. Ningoma ya Kenya niho ya ndabona ryo yabyanditse ari nuko ntari nabisobanuye neza ndabibona biragaragara neza ari muri Kenya. Birumvikana aka karere k'ibiyaga bigari bagiye bagira ibice bitandukanye, haba Bugesera yo mu Rwanda, haba Bugesera i Bugande n'abagesera kazi. Ni ukuvuga haba abantu batandukanye n'uduce dutandukanye, birumvikana haba Nyanza yo muri Kenya, hakaba na Nyanza yo mu Rwanda. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane, nizere ko nawe mu mahanga hose ibyo bintu wagiye ubibona cyangwa uzabibona, muzabibona ku isi dusangiye byinshi, nk'uko dusangiye izuba n'imvura, amanywa n'amajoro, n'amajoro ndetse nayo tuzayasangira kuko yose aturi hejuru. Naho Ruda ngo ni iki? Ruda ni ijambo rigizwe n'inyuguti eshanu, ni ra n'umubare kabiri na u na da na a. Ni mu mpine, magambo arambuye ni Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers for 200 good men causes on Rwanda, 2000 good men causes on Africa, and 20,000 good men causes on the whole entire world. Ruda is the best qualitative peaceful political party globally. In other words, all over the world. Ni ishyaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse, ku mpamvu nziza nyinshi, 200 ku Rwanda n'ibihumbi 200 ku rwego rwa Afrika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi. Abagabo bakitwa Abaruda, aba mama na Abaruda kazi, abana tubyara batarafata irangamuntu bitwa uturuda duto tutarafata irangamuntu. Nuko Ruda iteye rero, Ruda ni inyuguti eshanu yo zirambuye, nuko ziramburwa kandi nuko zisobanurwa n'impamvu zatumye ivuka, zose zishingiye kuri iyo mibare 200 ibihumbi 200 n'ibihumbi 20 ku Rwanda, kuri Afurika no ku rwego rw'isi. Nk'uko muri kubyumva rero, n'abakunzi bacu bari kugenda baduhamagara bari impande zitandukanye mu bice by'igihugu bitandukanye. Reka turebe uyu nguyu we ari Ngozi, ari kubaza ku kibazo cy'ubushomeri, yitwa Manirakiza Paul. Ari kuvuga ngo mbese perezida wa Ruda ko bakurikiye ibye, akaba babona ubushomeri bwugarije Afurika, kandi muvuga ko u Rwanda ruzamurwa mukuru wa Afurika, mbese koko icyizere bagira kugira ngo bumve ko uzashobora guhangana n'ubushomeri muri Afurika cyaba ari iki? Murakoze. Niko ndeba yashoje avuga ngo murakoze. Uyu muvandimwe we Ngozi arakoze cyane. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane, ubushomeri ni ikibazo cyugarije u Rwanda n'ibihugu bihana imbibi, siho gusa na Afurika, ariko twe nk'abanyapolitike b'amahoro, ku mpamvu nziza nyinshi 200 n'impamvu nziza nyinshi cyane 200 ku rwego rwa Afurika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi, 200 ku Rwanda. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane, ubushomeri tuhereye hano iwacu Rwanda, abakozi bose baba ba leta n'abazajya bikorera ku giti cyabo, tugomba kubatoza umuco mushasha ndangabantu mwiza, wisaranganya kazi, twisaranganyemo imirimo, tusaranganyemo abantu bose imirimo, urubyiruko, ibikwerere, abasaza n'abakecuru, birumvikana abakiri bato n'abakuze muri rusange. Uko umukozi wa leta buri umwe wese azajya akora kuva saa moya agere saa sita yitahire, undi amusimbure kuva saa saba ageze saa 12 nawe atahe,
undi atangire saa moya nimugoroba ageze saa sita za ninjoro nawe atahe asimburwe n'undi kuva saa saba za ninjoro acyeshe kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane uwahembwaga miliyoni enye cyangwa uhembwa miliyoni enye hano mu Rwanda nk'umukozi wa leta tuzisaranganyemo abo bantu bane mu mashifts y'akazi bajye basimburana noneho bose basangire uwo mushahara wahembwaga umuntu umwe tuwusaranganyemo abantu bane tuzaba tuzanye isaranganya mu kazi no mu mushahara mu banyarwanda bose bityo rero uwo mwera uvuye bukuru muri ruda mu baruda n'abaruda kazi ndetse no turoda duto tutarafatiranga muntu tukazafatira kuri urwo rugero bikazagenda bityo no ku rwego rwa Afrika hose tukasaranganyamo abantu imirimo tukuramo imipaka muri Afrika iyo mipaka yakomeje kumara abanyafrika bacu noneho yababereye inzitizi amapingo ku maguru nubwo mu 1960 no kuzamuka biba ibihugu byabonye ubwigenge bipakuruye amapingo yari ku maboko ariko ayo ku maguru yasigayeho ari iyo mipaka kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane iyo mipaka nituyikuramo abantu bose bazajya bagenda bagenderanirana muri Afrika bakora imirimo mu kazi kose buri muntu akore ibyo ashoboye amasaha 28 iminsi 7 kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane bose tubasaranganyemo imirimo bose bajye bakora basimburana haba muri leta n'abikorera ku giti cyabo bityo rero ibyo bizafasha umunyafrika kutarwara stress ku kazi bitume abantu bashobora kuba hamwe bakore neza imirimo bageremo n'ababandi bahungaga ubushomeri muri Afrika bajya i Burayi bose bazaba batacyongeye kugenda kuko buri muntu wese azaba yemerewe gukora ibyo ashoboye kandi ibyo ashaka ibyo yifuza icyangombwa ni uko abikora neza bijya juru kandi mu iterambere ryo muri demokarasi yihuse mu bwisanzure no mu burenganzira bwa kiremwamuntu bwuzuye nta vangura iryo ari ryo ryose haba mu bitsina byose mu bagore n'abagabo birumvikana abakobwa n'abahungu mu bana bose ndetse n'abanyabibiri bose nta vangura iryo ari ryose mu madini yose birumvikana amatorero yose ibyari bihugu byose mpaka twayikuyemo abantu bose bazabona imirimo bose bajye bakora basimburana n'ubwo buryo ubushomeri tuzabuzahaza muri Afrika tuburimburane n'imizi murakoze kubw'iyo ngingo kandi akoze neza ku kibazo nk'iki abarije n'abandi bose dukomeje mu butumwa bw'abagiye batwandikira batubaza ibibazo uyu yitwa Yona ndabona ari aho bita Walikale burasi muri Congo Walikale aho ni muri Congo DRC birumvikana naho ngaho mu gihugu cy'abazimiya muriro kibazo abaza we ndabona abantu bibanze cyane kuri no bibazo byo kuba u Rwanda ruzaba mu rwa mukuru wa Afrika ndetse rukazaba ruyobowe na perezida wa Ruda nyine barabaza bati ku kibazo kijyanye n'amabuye y'agaciro ko ngo ho haba hari gufatwa izengamba mbese ho bizagenda gute cyane ko amabuye y'agaciro akunze kuboneka muri bino bihugu bya Congo no mu bindi bihugu bya Afrika akunze guteza ibibazo mbese umuti urambye w'icyo kibazo waba ari uwushye nicyo kibazo yabajije murakoze cyane ku kibazo cyerekeranye n'umutungo kamere waba ugaragarira amaso n'utagaragarira amaso hari nka za gazi metani birumvikana hari amabuye y'agaciro y'ubwoko butandukanye aho bwaba buri mu Rwanda cyangwa muri East Africa cyangwa muri Afrika hose birumvikana kaduhere hani watu Rwanda kuko u Rwanda rugomba kuba umurwa mukuru wa Afrika byanga bikonda byanga binoga birumvikana ku mpamvu nziza 200 z'imbere mu gihugu mu murwa Rwanda tuza
kora ibi bikurikira amabuye y'agaciro n'undi mutungo wose nuramukubonetse mu isambu yawe ni ukuvuga 50 izajya isarurwamo y'amabuye y'agaciro cyangwa undi mutungo mu isambu yawe wavumbuwemo ubamo 50 n'aya nyiri butaka indi 50 y'abashoramari yaba umushoramari w'imbere mu gihugu cyawe ku rwego mpuzamahanga ubwo iyo tuvuga imbere mu gihugu ashaka kuba wikorera ku giti cyangwa ari leta ni ukuvuga ni uko tugiye gusaranganya imitungo ry'igihugu ni 50 kuri 50 n'ibishanga byose bafite amasambu ava ruguru ku misozi amanuka mu bishanga yose bishanga tugiye kubicukuramo ibiyaga noneho tushiremo amato twara abantu n'ibyabo tubikwirakwiza mu gihugu hose twongere transport yo gutwara abantu n'ibyabo nta mbogamizi bize byunganira imihanda y'igitaka na kaburimbo na za kebokazi tuzazana imodoka zo mu kirere bize byunganira n'indege birumvikana n'imipaka twayikuyemo hari imipaka hose tuhubake amagorofa maremare amashuri n'amavuriro na birumvikana n'amasoko n'andi masoko y'ubukungu bityo rero amashuri abanza n'ayisumbuye makuru na za kaminuza n'inganda n'ibindi bikorwa bitandukanye birumvikana aho hose tugiye kusaranganyamo abantu akazi mu buryo twasobanuye nanone haruguru hariya twabaruda nuko tuzabikora bityo rero amasambu yose azagaragaramo amabuye y'agaciro yose buri muntu wese uzagira amahirwe akaboneka mu isambu ye nta kumwimura umugira impunzi ahubwo azajya agira uruhare rwo kubona kuri iyo mitungo yabonetsemo bityo rero abashoramari bose bigende gutyo hehe no kuryamirana kugenda bariganya bigwizaho itunga bamwe abandi binaniraniraho ibyo byose bizarangira kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane abaruda twe tuzanye ubuyobozi bwiza bwisaranganyamo abenegihugu mu mutungo abiciswaga n'ubukene bizarangira tubisaranganyemo bose turakomeje rero ku kibazo tugezeho ni cya Valence akaba ari Washington akaba abaza ikibazo kigira kiti mbese ko tubona mu Rwanda insengero bazifunga mbese wowe waba ufite izihe gahunda ku bijyanye n'insengero zizubakwa muri East Africa muri Afurika nyine ubwo niyo ari kubaza igiye kuzajyaho uburyo zizaba zimeze kugira ngo abantu bazashoboye kugira imise gusenga bisanzuye ese nkeka ko wakijyana n'uyu nguyu n'ubundi uri muri Canada nawe watubajije ikibazo cya Isilamu ese wowe uyibona ute uzayifata ute mu buyobozi bwawe murakoze cyane cyane rwose insengero aho ziva zikagera ntabwo ari twe twazizanye twaje ku isi tuzisangaho n'abandi bose baraza bazisangaho ikinatangaje noneho bazanazisiga bava ku isi nta muntu n'umwe wasanze insengero kuri iyi si ya Rurema uzavaho yazikuyeho twabaruda ntituze gukuraho insengero tuze kuzishimangira no gushimangira n'ibikorwa by'Imana tuze gushimangira amanywa n'amajoro tuze gushimangira ubutaka bw'Imana buhame hamwe hehe n'isuri kubutwara yaba iy'imiyaga yaba ay'imvura imivu y'imvura yaba aye y'amatungo yitwara ntibusigasirwe yaba isuri iyo ari yose yimonogoje uko yamera kose twe tuje gusigasira gakondo z'Imana
nimba no kubwa Yesu yarazaga sanga insengero zari zihari we wahera he uzihakura ahubwo twazi tunganya neza noneho zikaba za kijyambere noneho ewana nimba cyagihe zari inzu z'amakadastire ubwo tukagira amagorofa maremare noneho ava hasi agera ku kwezi noneho nimba ari na rwa rusaku none abasenga bakajya niyo hejuru cyangwa bajya muri cafe kandi bitabuza n'indi mishinga kujya mbere kandi insengero birumvikana nk'ahantu haturiwe cyane kubera ari amakadastire yo ziri ahaturiwe ahantu zishobora kuba zifite ikibazo cy'urusaku ushobora gufata amajwi ariko ntibihagije insengero kuko tuzubaka amagorofa maremare cyane birumvikana hari izizakorera hejuru hari izizajya zikorera muri cave birumvikana kandi zo hagati no hagati ha imindi mirimo bitayibuza kujya mbere kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane tuwe tugiye kongeramo ubuhanga butasanzwe ya insengero zubakwe cyane ahubwo agasha ahari urusengero hose hubakwa amashuri abanza n'ayisumbuye kugira ngo nabo bakirisitu bashobore gufatira hafi ibikorwa remezo amashuri abanza n'ayisumbuye makuru na za kaminuza hafi y'insengero birumvikana n'abana bakure ari abakirisitu barifite amatorero babarizwamo babatoze n'umuco ndangabantu kandi bakura ari abakirisitu beza ni muri uru rwego rero na Isilamu nayo nuko nabo bagomba kubaka kuko basanzwe banabikora bubaka amashuri kandi bakigisha bose ntibavangure n'abakirisitu bashaka kwiga mu mashuri ya Isilamu bakiga n'abakirisitu bashaka kwiga mu y'abakirisitu bakiga n'abayisilamu bashaka kwiga mu bakirisitu bakiga bitabuza itorero runaka gukora imirimo yayo birumvikana twe nuko tuzabikora muri urwo rwego kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane amatorero yose ya gikristu ya isilamu yose azakomeza baba bashoramari imari yabo hirya hino mu gihugu mu Rwanda East Africa na Afrika hose ndetse n'isi zafatire kuri urwo ruzitiro rwiza rwo kubanisha abantu bose na papa na wazabyishimira Vatikani Roma hose abantu bazavugumva abakirisitu ba mbere bari mu Rwanda birumvikana batanze urugero rwiza cyane rw'akataraboneka kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane birumvikana amatorero yose azahabwa ikuzo bityo rero amatorero n'imisikiti bose bazajya bubaka amashuri abanza ayisumbuye makuru na za kaminuza n'ibindi bikorwa byose bitandukanye kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane kandi bigishe uburezi bufite ireme n'iremezo umuco ndangabantu bigisha ikinyabupfura mu bakiri bato n'abakuru bityo rero inyigisho zizaba ingirakamaro zizabe na vitamini mu mubiri wa kiremwamuntu kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane bose isi yose zatangara yumirwe kubera gahunda nziza z'abaruda hirya hino muri Afurika hose imipaka yavuyemo abantu bose bakora imirimo basangira byose amashamba imigezi ibiyaga amabuye y'agaciro hirya hino byose bizaba ari byiza nk'uko dusangira umwuka duhumeka uko dusangira imvura uko dusangira izuba n'umiyaga byose nuko tuzajya dusangira byose uwo tugezeho ni Fribert ari muri Canada arafite ikibazo kibaza tese ko mbona mu Rwanda umuntu yagize amafaranga ngo agomba kugaragaza aho yayakuye mbese wowe mu buyobozi bwawe ho bizaba byifashe gute murakoze cyane Fribert
nokuvuga usibye n'amafaranga n'indi mitungo yose itari n'amafaranga ushobora gusanga nk'urugero rwiza cyane rufatika afite inzu yose yuzuye zahabu kuva hasi kugera hejuru kuri purafu uwo muntu se wazamurega ikirego ngo nuko afite zahabu wowe utayifite oya ntago wajya kumurega icyo kirego ariko urabona ko uyu mugabo wabaje iki kibazo afite izo mpungenge kuko usanga ahabaho igenzura ry'imitungo aho wayikuye byagenze gute ugasanga nyine ni ibibazo birebe niba ari impano wahawe bigomba bigaragaze niyo mpamvu nawe yagize iki kibazo mbese ko impamvu yabitekereje ni uko imishinga ya ruda myinshi ikururira abantu ubukire ngo nako abantu bashobora kuzatera imbere akagira mu makenga ati ese nintera imbere leta ntizaza kumbaza ngo nayakuye he aha icyo ni cyo nashakaga ahubwo ntubona nk'ubu ngubu hari akarengane k'ibihekane umuturage usanzwe atunga imitungo ye akora muri leta ngo ayigaragaze kandi ikagaragazwa na bamwe abandi ntibayigaragaze ni ukuvuga bamwe bigira abatagatifu bigira abere bakigira aba cyane abandi bakabagenzura kanakari ni ukuvuga iryo genzura niryo rizana inyereza ry'imitungo bakanarihungisha rikava muri afurika bakarijyana i Burayi no mu yindi migabane ku isi none ugasanga afurika yo barayivoma gusa basahura batwara ariko noneho atari ba bakoroni ba kera babesherwaga ngo baze kujyana imitungo kamere y'abanyafurika nyafurika ahubwo ugasanga noneho ni abanyafurika ubwabo bayisahura baturanwa batanguranwa bose batanguranirwa i Burayi cyangwa mu yindi migabane bayinyereza bayitwara noneho nibyo bakuyemo yaba amafaranga bwabo ubundi bukire nanone bakasiga babyubatse i Burayi batinya kubigarura kugira ngo babyubake muri afurika kuko batinya ko bazababaza babikuyeho ibyo batunze ni muri iyo mpamvu ikomeye cyane afurika yaragwingirwa arabwacya haba mu bukungu habaho no mu mibereho myiza y'abanyafurika aba umwana w'umunyafurika akavuka ari umukene kubera avukiye umuryango w'abakene ntibize nawe ntiyige ugasanga ibyo bintu bibaye karande ni virusi mbi kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane umunyafurika umunyarwanda wese izo nziti zitwa baruda turaze tuzikureho umuntu yemerewe gutunga ubutunzi ubwo ari bwo bwose apfa kuba atabunyaze mugenzi we ngo amurege nimba ari ibye nta muntu ugomba kumubaza ngo bibi kufite byinshi wabikuye nimba hari iby'undi atwaye uwo ni ugufatwa twashyizeho amategeko n'ufatwa utwaye kompiyuta y'umuntu imwe uramwishyura amakompiyuta atanu ahwanye n'akaboko kayiteruye birumvikana ukakuba gatanu birumvikana ibyo bisobanuke nimba kwibye igare arakwishyura amagare atanu nimba kwibye indege arakwishyura indege eshanu nimba akujyanye iki na kiriya icyo ari cyo cyose kigomba kugira ubwikube bwa gatanu ni uko bimeze naho umuntu wese yaba mu rwanda yaba heheye bashiri impungenge twabaruda ntabwo tuzajya tukubaza ngo kuri umukire ko ufite gari ya moshi wayikuye ahubwo nimba ufite amafaranga yubaka gari ya moshi uri mu bushinwa uri umunyarwanda uri umunyafurika ngwino yazana ahubwo wubake iyo gari ya moshi mu rwanda nimba ufite amafaranga yazana bya katapira bya guredazi bya hingagura ibishanga byose tukakoramo ibiyaga zana amafaranga ushora imari yawe mu rwanda muri afurika ibyo nibyo bituzanye nk'abashoramari turi inzobere tuzobereye muri iyo mirimo tugira ishaka ntitugira ishari ni ukuvuga twe turi abantu bakataraboneka niyo mpamvu dufite ishaka ryacu ryitwa ruda ishaka ryacu si umuryango ahubwo ni ishaka nyashaka rirwaniranirana ishaka twe ntitugira ishari tugira ishaka
niyo mpamvu tushaka Afrika n'ishaka ryacu twese tugire ishaka mu banyafrika nte tujye tureba iby'abandi reba ibyawe ibikureba uteze imbere ibyawe uteze imbere Afrika twese intego ni uguteza imbere Afrika buri muntu akora ibyo ashoboye akorana ubuhanga bwe abukoreshe neza adahemukira mugenzi we twese dusonge mbere none turushanwe mu musaruro kandi twese tuzahurire hamwe ku isoko mpuzamahanga ry'imisaruro ku isoko ryo ku isi twese tugire imigabane ku isoko ry'imari n'imigabane haba mu Rwanda muri East Africa na Afrika n'isi yose twabaruda nuko tuze nta muntu uzajya uryozwa yaba ari umwana afite imitungo ye ashaka kuba yayitoraguye ashaka kuba yayegabiwe ashaka kuba yarayizunguye nta mpamvu yuko umubaza ngo ibi n'ibi wabikuye uzajya ugirwaho ikibazo inkiko n'ubutabera niko kamaro kabyo umurega agaragaze ibimenyetso byibye n'uri yagaragaze ibimenyetso byibye ko ari ibye nta muntu ugomba kwitunanga hejuru yondi amuzise twe aho niho akarengane k'ibihekane kabereye none abanyerezi tunga bakanarihisha rwihishwa mu buryo butagaragara bakabitwara kure kubera batinya ko bababaza ahubwo bayizane nibyo batwaye babigarure babyubake muri Afrika none Afrika yacu itera imbere urabona no mu mahanga bari bamwe bazabirukanayo nibabirukana bazabe barabiteguye barabizanye muri Afrika cyane cyane mu Rwanda kubwo umwihariko turugero mu rwa mukuru wa Afrika bizaba uburyohe bw'ibihekane hehe n'akarengane k'ibihekane murakoze kubw'iyo ngingo. Ikibazo tugezeho ni ikiwitwa Sofia ari muri ahantu biti Rwanda ni muri Kenya. Rwanda ni muri Angola. Ni muri Angola. Abajije ikibazo gikomeye cy'abantu arabo babita basangwa butaka abandi bakabita batwa abandi bakabita bashigaje inyuma n'amateka bakunze kuba mu bihugu byinshi no muri Amerika barahaba. Ese muri kwa ndabona yanditse avuga ati ese ko tubona muri gahunda ufite kuzazamura abakene kandi ababo bakaba ari ab'umwihariko mbese hari gahunda zabo z'umwihariko waba ufite zihari cyangwa se uzabazamuruteho bimeze bite kugira ngo nabo bazibone muri iryo terambere nk'abandi bantu bose bo muri Afurika. Murakoze. Murakoze cyane kubw'iyo ngingo abaruda na muraba kataraboneka muracukumbura koko. Burya abo bantu bagiye basigariye inyuma mu bukungu muri byose muri make nta na kimwe bibitseho. Icyo bibitseho ni umuco gakondo Imana yabaremeyemo niyo basigaranye ni nabwo bukungu bafite kuko ibyorezo byabaye byinshi biranabahitana maze kubera iterambere ry'inganda n'ibintu byinshi batifitiye kubera kuza kw'ifaranga buri kimwe ni ugukora ku ikofi kandi aba bantu ntibize kandi kugira ngo ugire ikofi ni uko ugomba kuba warize kuko kwiga amashuri uburezi muri make bwa kijyambere bugezweho ahisi igeze ubu burezi education ni guharurira inzira yaho uzanyura n'uburyo unyuramo n'abo bisikana nabo n'abo ugendana nabo n'abo ubana nabo isi muri make yabaye umudugudu naho bariya babaga mu mashamba iby'imijyi batabizi iby'iterambere batabizi ibitekerezo bishasha uko bukeye uko bwize bihindagurika ibyo ntibabizi ahubwo niho abandi bashingira bavuga ngo basigaye inyuma y'amajyambere none bakibita mu mvugo imwe ishobora no kuba isesereza ngo n'abasigazwe inyuma n'amateka amateka y'abasize inyuma ati ahubwo abategetsi batabafashije ngo babubakire amashuri abanza n'ayisumbuye bige
ayo mashuri abanza nayisumbuye makuru na za kaminuza nabo bajijuke nk'abandi kuko kujijuka no kwaburikire mwa muntu kwisi saba ngo babishoboye gusa cyabariya cyangwa bariya ntibabishoboye abantu bose aho bava bakagira ikiremwa muntu kitaweho mu burezi cyaminuza nk'ikindi cyose utavanguye nta gitsina nta ndesho nta mubyibuho nta bunanuke nta myaka ugendeyeho yaba umusaza n'umukecuru yakwiga na wa kaminuza urupapuro akarufata mu ntoki akavuga uyu ni umutsindo ntsindi mu buzima ubwo bakabyita ko ahinduye ubuzima ubwo n'amateka akabarahindutse nimba minuza atari azi gusoma no kwandika ari umusaza n'umukecuru ubwo araminuze nyine ubwo nawe agiye mu rutonde rw'intiti kuko Imana ishaka intiti Imana ishaka abanyabwenge kandi gusigasirire muri gakondo y'umuco Kanani y'Abanyarwanda y'Abanyafurika n'isi yose aho yakuremeye muco w'iwanyu usigasire wongereho ubumenyi n'ubuhanga n'ubukorikori ubwaha hafi n'ubwakure hirya no hino hirya hino ku isi hose kuko ubumenyi ntibugira umupaka nk'imvura ntigira umupaka n'izuba ntibigira umupaka bityo rero n'uburezi ntibugomba kugira imipaka bukayabonwa na bamwe abandi ntibabubone abo basangwa butaka hirya hino ku isi bose twabateganyirije gahunda kubera amashuri abanza n'ayisumbuye bazajya bigira ubuntu bose ku isi birumvikana iyo gahunda niyo bazafatiraho kuri urwo ruzitiro niy'abaruda ariko tuyihere hani wacu Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari no muri Afurika amashuri abanza n'ayisumbuye abanyeshuri aho bava bakagera bazajya bigira ku buntu makuru na za kaminuza bagabanyirizwe bose bige kandi bose babigisha ubumenyi bushingiye ku kwigisha umuntu aba umuntu nyamuntu ufite agaciro n'indangagaciro za kimuntu akore atera imbere yiteza imbere no mu mudugudu we akomokamo uteza imbere n'akagari n'umurenge n'akarere birumvikana n'intara n'ibyitwaga ibihugu twabikuyemo imipaka muri Afurika hose kubw'amahire bazajya banaturana n'abandi hehe no kwibaniyo kuba bakonyine bonyine iyo mu ishamba bibana bonyine baze mu bandi bantu bose batera imbere ibyo kwiharika iyo kwibana iyo kuhezwa cyangwa kwiheza ibyo byose twe tuzabikura ikibazo cyabo turacyumva neza kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane iterambere rigiye kubasati urumva nimba amashuri abanza n'ayisumbuye bose tugiye kubashira amashuri nta n'umuntu n'umwe uzananirwa kwiga ngo nuko yabuze minerivare kuko izo nzitizi ziriho ubu twe tuza arizo tuza gukuraho bige baminuze nk'abandi bose nibigera ku mashuri makuru na kaminuza bazitabwaho kubwo umwihariko kuko bo basigaye inyuma cyane murakoze cyane kubw'iyo ngingo bashonje bahishiwe tugeze ku kibazo cy'uwitwa Divine ni umunyeshuri muri secondaire ari hari ya Kimihurura yabaje ikindi kibazo ngo mbese ko mu mashuri babigisha ndi umunyarwanda mbese koko muri gahunda uteganya zo kuyobora u Rwanda ndabunanitse ko gahunda zawe zose zikurikirana zose mbese koko kwigishwa k'umuntu ari umunyarwanda bizakomeza kubaho nicyo kibazo yabajije murakoze cyane icyo kibazo ni cyiza cyane n'uburyo hende umunyarwanda yaza ari nziza ariko kubw'amahire kubera bayishize no kuri bombo na ziriya bita mukorogo zose tuzajya twandikaho ndi umunyarwanda n'ubuseke tujye twandikaho ndi umunyarwanda n'imyenda tuzajya dukora mu nganda twandikeho ndi umunyarwanda bityo rero uzambara n'uwo mwenda ari mu Bushinwa bajye babona ko nawe ari umunyarwanda ibyo abanyarwanda bizi yanagezeyo mu Rwanda turugira umurwa mukuru wa Afurika ruzumvikana ku ruhando mpuzamahanga Afurika nayo izaba umurwa mukuru w'isi kubw'amahire urumva ndi umunyarwanda zasigasirwa muri ubwo buryo
ariko noneho urumva ku Rwanda ni rubumurwa mukuru wa Afrika ndo munyarwanda izabiguye mu mazi ya Nuvo neza neza bizabihwanye n'ikiranguzo birumvikana ndo munyarwanda nuko tuzayiteza imbere naho kwigisha umuntu ngo ndo munyarwanda kandi ari umunyarwanda ubyigishiriza i Rwanda mu banyarwanda ibyo ntacyo bisinyara rwose umuntu avuka ari umunyarwanda agahinda saza ari umunyarwanda cyaba igitsina iki cyangwa kiriya n'abanyabibiri ndetse nabo bavuka ari abanyarwanda cyangwa abanyarwandakazi birumvikana tuzabigisha gusendanga gaciro za kinyarwanda umuntu ajya amenya kunyura kuri mugenzi we abanze kumusuhuza ntamunyureho atamusuhuza ukagira ngo n'imodoka inyura ku giti gihagaze hariya cya ku ipoto wari wabona imodoka isuhuza ipoto y'amashanyarazi keti ikoze impanuka ikayigonga kandi igonze polisi ntimwandikira irayandikira wabuzi iyi bandikira no kumukindo no ku ipoto birahenze cyane ndumva ari miliyoni y'amanyarwanda nimba batarawongeje birumvikana ubwo urumva rero umuco ndanga abanyarwanda kanuni za kera ni kamere ni gakondo imana yahaye abanyarwanda umuco nyarwanda nyafrika uzasigasirwa hanyuma umuco w'abanyarwanda uko ari mwiza yaba imyambarire imishanana gusuhuzanya umuntu ujya umubaza icyo umubaza ari uko ubanze kumusuhuza mwaramutse mwiriwe imvugo kandi igibingiro abakuze babitoza bakiri bato bose bazandura ibyo n'abanya East Africa tubanduza ibyo n'abanyafrika muri rusange u Rwanda ruzaba uburyo hari umurwa wa Afrika bityo rero izaba indangagaciro za ndi umunyarwanda koko tuzajya tuvuga turi abanyarwanda dufite ishema hirya hino ku bw'izo mpamvu zikomeye cyane dusaranganyamo imitungo neza mitungo kamere n'ivumburwa mu ishambu yawe none utware nyirisambu 50 n'umushoramari uyivoma nawe atware 50 nimba ari na leta bigenzwe bityo birumvikana umutekano uzarindwa uzaba wa bose birumvikana kwinjira igisirikare bose bazajya bakinjira kwigisha amashuri bose bazajya bigisha nta vangura abarimu n'abarimu kazi abanyeshuri bose bajye biga nta vangura iryo ari ryo ryose batarebera ku ndesho batarebera ku mukire cyangwa ku mukene waba umukire ibyo by'amaburusi byose ngo inguzanyo ngo uri umunyarwanda ngo wize kuri borusi ya leta ngo urashoze ngo yishure ko ndi umunyarwanda se neze ku y'amanyarwanda ku ingingo y'imari y'umunyarwanda se ndinda nyariha ndayariha n'abanyamahanga nari umunyamahanga ku buryo bandihiriye ngomba kuyabasubiza oya ndi umunyarwanda ni ukuvuga niko gaciro kayo tuzajya tuyerekeza muri iyo mirongo umwana w'umunyarwanda yiga amashuri abanza n'ayisumbuye makuru na za kaminuza abanza n'ayisumbuye yigira ubuntu makuru na za kaminuza bagabanyirizwe bose bige nta kongera kumubaza amafaranga yigiyeho oya kirazira biriya bizatuma abantu bumva ko atari abanyarwanda nonona ndi umunyarwanda ipfiremo iburiremo turacyakomeje tubasomera ubutumwa cyangwa se ibibazo byagiye byandikwa n'abakunzi bacu bari impande aho bari hose ku isi hatandukanye tugeze ku witwa Asumani ari muri Libya yarabaje ati mbese abajura muzaza mubahana mute Asumani arakoze cyane aho muri Tripoli Libya akoze neza cyane iki cy'abajura bakaboko babonye akaboko k'ubujura akaboko kabo k'abajura nyine niko mvuga ari karekare kadahagije bakajya baca n'ak'ibumoso bakungaho kakaba karekare cyane twe turaze tugahine birumvikana abajura nta kibanza cy'ubujura bazongera kugira ni ukuvuga umuntu Sumani ushyire impungenge rwose uzajya kwiba imodoka imwe azajya kwishyura imodoka eshanu nananirwa kwishyura tumujyane mu nsimburagifungo leta y'abaruda ikwishyure izo modoka zawe noneho
wetu mumane mu kazi k'insimbura gifungo ubutabera buzajya bukorerwa ku rwego rwa buri mudugudu aho icyaha kibereye ariho n'urubanza rurangirira tumujyana mu kazi k'insimbura gifungo bitewe n'imyaka n'igihe uburebure bw'igihe azamara mu kazi k'insimbura gifungo igihano gihambaye cyane ni cy'imyaka 200 birumvikana uzajya apfa nanone atararangiza igihano cye umwana we wari ufite irangamuntu ubwo yakoraga icyo cyaha azajya akomerezaho bityo rero umwana ajye yamagana umubyeyi we atazajya amukoza isoni amusaka kuzamusiga muraze ibyaha n'imanza n'ubujura yasize yibye ibintu abana bajye bakura bafashe ubutabera kwamagana bakuru babo babyeyi babo bajye bareka kwica abantu bareke guhohotera abantu bajye bareka kwiba ni muri urwo rwego kugira ngo ibihano byabo bakuze bitazajya bifata abo bana bakiri bato ku bw'iyo mpamvu ikomeye cyane umujura azajya yiba ikintu kimwe akishyura uburyo bwikubye 5 muri ruda twarabisobanuye kandi tuzakomeza tubisobanuye asumana ahubwo mbonereho umwanya n'abandi bose uzabasobanuriraho muri Libya n'ibyo bihugu byose muhani mbibi bose babimenye Irani Iraka za Kuwait hose Saudi Arabia ho hose bose babimenye birumvikana muzatuvugire mu tubere n'abavugizi hirya no hino ruda muyihagararire na neza rwose ubaye mu ambasaderi mweza cyane kuba ubaje icyo kibazo uhagazaho muri Aziya kubwo igihe gitoro twari dufite ngibyo bimwe mu bibazo twandikiwe n'abakunzi bacu bari ahatandukanye abo n'abaruda ndetse n'abarudakazi nk'uko mwagiyemo mubumva rero turabashimiye ba Sofia ba Sumani ndetse n'abandi batandukanye mwagiyemo tugezaho ibibazo bitandukanye ibibazo ni byinshi tuzaza tugenda tubigarukaho bitewe n'uko minota twari dufite muri studio ikaba turi kugera ku musozo rero tubashimiye aho muri hose mukomeze mutweze ubutumwa bwanyu tugenda tubagezaho uko tuzaza tubona umwanya rero turabashimiye aho waba uri hose rero nta rindi shyaka ryiza twakubwira wajyamo ni ishyaka rya ruda ikaba ari ishyaka riboneye kandi ritunganye rikaba ari ishyaka ry'umunyapolitike Barafindase Gikuba Fred Wikanombe ikaba ari ishyaka atari ishyano ryaturutse ishyanga ikaba ari ishyaka ryavuye mu bitekerezo ndetse no mu misokoro y'umunyapolitike Barafinda Fred akaba rero ariwe uriyoboye kandi akaba nawe urihagarariye ndetse akaba ari n'umunyamategeko ku rwego mpuzamahanga rero murumva ko ari ishyaka rikomeye rikaba ryubatse mu nzego zose rifite abashinzwe umutekano bashinzwe ikoranabuhanga abanyamakuru ndetse n'abandi bashinzwe iby'ubuzima rikaba rifite ibyangombwa byose rikaba ryihagije ku ngengo y'imari ingana na miliyari zirenga 700 z'amadolari rikaba ryiteguye kuzamura byinshi mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari rizana indege zo mu kirere ndetse zikebukazi ndetse n'ibindi bitandukanye za gari ya moshe rero ibyo nibyo tubashije kuba tubagezeho reka mu munota umwe nawe abasezereho murakoze ibyo babwiye nibyo ndabona naba ba Washington naba UK ntitwashoboye kubavugaho ibyabo tuzabivuga ubutaha ndabona bari muri Israeli ndabona bari muri Denmark Switzerland ndabona Holland hano muri Greenland naho ni hirya hisigwa murakoze cyane mwese tuzabasubiza birumvika kubera iri koranabuhanga risemura mu ndimi zose reba n'abashinwa banditse mu gishinwa wabibonye bose barabudore bakunze ikiganiro cyacu murakoze cyane mutubarize kuri waeshat@ruda.tk no ku nomero ngendanwa agasaraba 250 7783482826 perezida nyaperezida Barafinda Sekikubo Fred umunyapolitike mwiza wa mahoro mu Rwanda hose East Africa Africa n'isi yose ku mpamvu 200 2020